Ahubwo chéri, ndagira ngo tumurye amafaranga. Yama banyiyama bwakeye ngo ari mu bakobwa bwa. Njye nawe tubanye neza, everyday urabingaragariza. Ese abana bawe bama bantesha umutwe buri munsi bwije bwakeye baba Muri nyina se jya baza bakubita kurega. Inkoni jya bakubita. Mbese nzajya kurwana n'umuhungu wawe? Rekera umuhungu twumvikane, undekere umuhungu. Uzi ko nsigaye amubwira agashaka ko dufatana mu izosi? Nzururu hano yananiye abaturage. Reka Basigaye ataha. bahora banyiyama bwakeye ngo ari mu bakobwa, bwakeye ngo ari mu bakobwa. Umva, ndarambiwe pe. Mbese uriya muhungu ubona Mu namukorera bakobwa? iki? Mu bakobwa, ibyo ngibyo. Ndarambiwe. Atangiye kuyigira agasekurume. None Akiri ndebera. umwana. Ndebera nawe, umwana mutoya angana kuriya, buri munsi ngo yandikiye abakobwa ku ishuri bamwirukanye, nagiyeyo hehe. Ntacyo, ariko ingendo ni iya se, ubundi ni akagabo bihera kure. Njye nawe. Kanze ntibampaye imbaraga zidasanzwe, reka ntange papa na mama. Bishatse kuvuga ngo nawe rero. Atito ijeje se ubu ngubu umva gusa. Chéri, mva nkubwire, ako kantu ushyizemo ntabwo ari sawa. Mbese nawe kera niko wari uteye? None ye ntabwo kubonye se bigenze bite ahubwo? Ahubwo iyo nza kumenya ko ariko wari uteye, ntabwo wari kuntereta. Ukambura. Ngo nkakubura, nari kubona Sindi abandi. bogare se? Yesu, ubwo se ngiye kubona ndi umukobwa mubi ku buryo ntari kubona abandi? Rewe yihinya reka. Oya, none se reka nkubwire, ntago amavuta wabonaga ntayabura, nari mwiza cyane. Ahubwo nawe warandebye Mbese uhita yagura uvuga si njyewe? Ngo yagura, mbese kera warayanguriraga? Aha, umaze Ahubwo kubyimba. simbizi, maze kubyimba. Erega reka mbyimba, urampahira nubwo ujya unyicisha inzara rimwe na rimwe. Abana bawe boroshye ko narya, ntabwo narya. Aha, tubireke sha. Chéri, reka tubyihorere. Warabyibushe. Ariko Dore reka dore nkubwire, dore. Uhane abana bawe. Uriya muhungu we nibura n'umukobwa, ubwo umukobwa ni uwa nyina, yitonda nka nyina. We ahubwo nibeshe nkamenya ngo kageze mu bahungu sikandariramo. Mu bahungu se Nahita nyina? mujyana. Mbese ubona adasa nanjye? Mwajyana. Mva twajyana. Oya, turasa. Ego. Ariko imico ni iya nyina. Naje ndi umwe, ntabwo njyewe ntabwo nzagenda Uri nikoreye umwe. abana, ndi umwe nyine. Ntiwababyaye se? Narababyaye, none ko wanteye inda narayiteye. Ari we, nuko. Ayiga. Ntiwamusiga Oya. hano. Biteke none se njyewe niteye inda se cyangwa Ni warayinteye? mwiza nkanjye, ariko imico ni iya nyina. Ni mwe, ariko ubwo ntiwasanga ujya ugenda mu muhanda ngo uri mwiza, uri mwiza se, uri mwiza se bakurya? Ari Ngo we. umuntu wakubonye ko uri mwiza ni njyewe, mbese ni njye nakubonyemo ko uri mwiza. Ariko abandi, Yesu we, siko hari n'aho watambuka ntibaguhe amazi, Baza kunyiyama bakagusanga hano, nibura nicyo cyazatuma mwimukana. Uzamujyane mujye kureba aho mutura, nzasigarana n'umukobwa wanjye Nyampinga. None Tuzaba tureba. Umva, iyi nzu umenye ko twayifatanyije. Erewe ngwiki, nta gitafari wateyeho. None ntabwo wubatse ngewe ngakinga? Ye, Ubwo wakoze igikorwa ninde nzakura? Ntacyo, nta kibazo, ni urugi watwaye, uzaruce urutware urebe ko abazinjira bakankurura amaguru bakangira. Uzi ko ushekeje koko. Ngorase. Mbese natwara urugi? Aseke banyama. Ahubwo chéri, ndagira ngo tumurye amafaranga.